Reka tubasuhuze mwese mukurikira ibiganiro bya television ya Real Talk Channel jyewe nitwa Etienne Gatanazi. Uyu munsi ikiganiro tugiye gukora turagikorana n'umugabo mubona twicaranye ni mugenzi wacu w'umunyamakuru akaba yitwa Sam Godi Nshimiyimana. Sam Godi Nshimiyimana rero yakoze muri ministeri y'urubyiruko mbere ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 yarashinzwe umuziki muri iyo ministeri kuva mu mwaka w'1988 kugeza muri 1994 hanyuma ya 1994 nyuma ya genocide Sam Godi yabaye umunyamakuru kuri Radio Rwanda avuga makuru ajya mu biganiro bitandukanye kugeza mu mwaka w'2000 aribwo yakomezaga iyindi mirimo yo kwikorera ariko nayo yiganjemo ibikorwa birebana n'itangazamakuru. Reka dusuhuze Sam Godi Nshimiyimana tunamushimira cyane kuba yatwemereye iki kiganiro. Murakoze cyane Etienne. Twiyegereze Sam Godi uyu munsi icyo tugiye kuganiraho insanganyamatsiko ni irebana n'ubwigenge bw'itangazamakuru. Ubwisanzure, ubwigenge byose ni ibintu biba bishaka kwegerana. Ariko turebe ngo ese umunyamakuru mu Rwanda uko tugenda tubona ibintu hari ibyo byabayeho tubona abanyamakuru bakoreshejwe mu gihe cya genocide mbere yaho bakangurira abantu kwica abantu no mu gihe cya genocide barahari amazina arahari abantu bajya bayumva ba Kantano nabandi bagiye bandika ibitangazamakuru byajyaga bikangurira abantu ibikorwa by'ubwicanyi n'urugomo. Uyu munsi rero turimo turakora ikiganiro kirebana no kwibaza ngo ese bene ari amakosa u Rwanda rushobora kuyagwamo, abanyamakuru b'uyu munsi bashobora kubigwamo batarebye neza. Tujya twumva abantu banenga ibitangazamakuru runaka ngo biraheze inguni, ngo bijya mu mirongo itariyo, ngo bijya mu mirongo ishimagiza cyane leta. Reka mbaze Sam Godi, umuntu yibajije icyo kibazo wamusubiza ngo birashoboka ko leta ishobora kugusha mu mutego ibitangazamakuru? Birashoboka cyane. Hari episode imwe ntakubwiye nuko nkora no muri minisiteri y'urubyiruko narifite ikinyamakuru kigenga kiri hanze nkora nyuma y'imirimo y'ibyanjye bya muzika byo kwigisha abantu muzika kitwaga kibera inka. Urumva rero abanyamakuru abo bose abaguye imitego ndabazi, ni abantu twabanaga ku munsi uko bagiye bagwamo ndabizi, emwe n'uburyo n'ubungubu abantu bashobora kubigwamo biragaragara kuko impamvu zituma bagwamo ziriho. Ese ubundi kuki abantu bashobora kugwa mu mutego gukoreshwa nabi na za leta mbi? Icya mbere kibanze hari abajyamo bahamagawe atari ukuvuga ko ari umuhamagaro we wo gukunda itangazamakuru, agahamagarwa kugira ngo akoreshwe akaba umutaka w'ibitekerezo by'umunyepolitiki runaka, yabyiyandikira atabyiyandikira, yabyivugira we akaba nkaho parallel. Icyo gihe uwo muntu umushyizeho ngaho ashatse yamukoresha n'ikindi ashaka. Ikindi cya kabiri, icyo mvano kimwe ntabwo ari amashuri make si n'ubuswa, ahubwo hari izindi factory zizamo. Hari izindi factory zo kumva wowe ari wowe leta iriho ukumva ari yawe wenyine, abandi bakumva ko ari nk'aba kabiri cyangwa aba gatatu cyangwa aba cumi, ukumva ko ukigira umuvugizi wayo kandi ufite abantu babihemberwa. Icyo gihe ubyishoramo ari wowe wijyanye. Ariko cyane cyane ukeneye nshimwe kandi izana n'indonke, ushobora kuziburuka ukavamo, ushobora no kugirayo koko ukanazibona. Ikindi cya gatatu ni ukutamya kwihanganira ubukene. Ubukene bubaho kandi umunyamakuru ntabwo ari umuntu wa mbere wakagombye kuba ari ubukennye cyangwa se ukize kurusha abandi. Ari muri kategori z'abaturage bandi basanzwe bashobora kuvamo abakena n'abakira. Ariko tukamenya yuko ubundi muri etike
umunyamakuru mwiza ni wihanganira ubukene. Iyo udashobora kwihanganira ubukene cyangwa kubaho ukuriho, icyo gihe wakoreshwa n'umuntu uwo ari we wese, yamugukoresha kugira ngo muri propagande ze nziza awabugize amahirwe, ariko iyo yamaze kugufata mu ntoki nimbi agiye kuzijyamo akakubwira ntiwakwanga. Urumva rero ibyo ni ibintu biva ku muntu ubwe ku giti cye n'ibitekerezo bye. Ariko noneho kuri buri ngoma yose bene abo bantu bashobora kuboneka. Tutarajya kuri buri ngoma yose, yenda ni tujye kwigeraho, reka tuvuge ukuntu byatangiye wenda nka radio RTLM yaravutse kubera impamvu z'abanyapolitiki nibyo bashakaga kugeraho. Twigeze kumva uganiriza undi munyamakuru mugenzi wacu umubwira uti muri bari abanyamakuru harimo abagiyemo iri atari convention yabo atari ko bemera ibintu. Ese bibaho byo nabyo uraza kubitugarukiraho byabo abanyamakuru ngo bari banafite ubuhanga bukomeye cyane nka ba Kantano mu byitangazamakuru, bafitemo urwego rwa kabiri rwa kaminuza ikiciro cya kabiri, ariko bigasoza bagiye muri biriya bintu. Biterwa n'iki? Hari igihe umunyamakuru ashobora kujyamo atari imyemerere ye gusa, ari uko yenda bitegetswe gutegekwa ubundi bibaho? Gutegekwa bibaho, ariko no guhakana bibaho, kuko wanze ntacyo bagutwara. Ntabwo Kantano nabitwa bagahege Gaspar bari ku rwego rw'abarimo, ahubwo ntagahigi Gaspar ashobora kuba ari umwe wakwigisha itangazamakuru, nuko nta shuri ry'itangazamakuru ryariho. Kantano yaravuye kwiga muri Kameruni, abitwa ba Noheri Hitimana yaravuye kwiga muri Kore Jeunesse y'i Kinshasa. Urumva abo bose ntago ari ukuvuga yuko aribo bakagombye kumva yuko babonekeye kubera ko hari umuntu ubaye akantu k'indonke karenzeho. Icya mbere bwo nyine hajemo inda nini gushaka indonke ya vuba vuba. Ikindi cya kabiri hakazamo nanone kwa kundi kumva ngo twatewe ibintu byacu biragiye, kandi none bakaguhamagara wowe ngo kujya kubigaruza mbere barakwibagiwe. Kantano yandikaga mu mvaho, nta nubwo yigize abana chief editor, yari umunyamakuru wandika usanzwe mwiza cyane. Gahegi Gaspar we yagezeho bamugira directeur wa Radio Rwanda. Nyuma Hitimana yari bari baramwirukanye ari umushomeri. Noneho kuvuga ngo turasumbirijwe mujye gushakira, turabizi kana kare tumubwira ngo ngwino azaza kubera yuko aradukeneye, akeneye noneho kubaho. Nubwo amakosa yatumye bamwirukana turavuga ko tuyirenganyije, ngwino noneho tuguhe n'umushahara usumbye abaretiye mu bahembwaga amafaranga asumbye ayo kuri Radio Rwanda. Urumva noneho ukibaza ahubwo iyo umuntu abyirwamo gutyo yatashye mu rugo aryamye yumva mutwe yifashe gute? Hakaba n'abandi rero bijyanyemo ntawe ari ukumva yuko atabaye cyangwa se yishyize imbere nk'abitwa bamwanga. Bamwanga ari chief editor kuri Radio Rwanda. Yohane Batista bamwanga. Directeur wabo yari akiri imfizi yaravuga ati tuvuge nko mu gihe cy'intambara y'inkotanyi n'ingabo za leta. Yaravuga ati ko tuve n'umushyira tuvuga ko niba abantu bari bitwa inkotanyi urabitira ikinyenzi. Wavuze igikorwa bakoze niyo cyaba ari kibi. Kavuta wenda inkotanyi zate hazica abantu ni ngombwa ko kongeraho ngo inyenzi z'agatsindwa n'imara zo kavurirwa umuheto. Cyangwa retik uwe rero ubwo we akibyongera mu ibyo n'umuyobozi yanabimubujije. Ubwo rero ni we ni wa wundi nawe uhurura cyane uba bakona kuvuga ngo umuntu ngo aba umutagatifu kurenza papa. Urumva nuwaka bimutumye aravuga ati ibyo ngibyo wabyore abo rero bariho nuko bagiye bijyanamo. Abandi nk'abo ngabo bandi bagiye bumvaga yuko bagiye kubonamo amafaranga. Bangeze Hassan ukeka ko muri karitsiye gato yabaga ari umugome? Oya, ntabwo Hassan yari umugome, hari turaturanye Nyamirambo, ariko akabazi yuko icyo arisha
icyarisha ari ya mvugo mbi icyarisha ari za nyandiko mbi amenya no kwisaba mwa amafaranga aranayagira amodoka Hassan yagiraga ntabwo Kantano nigeze agira Kantano nigeze agira atunga ni imodoka Hassan barazi no kubasaba amafaranga atubutse ariko yo kwiyahura ibyo byose birangira wicujije impamvu ayo mafaranga wari ukeneye akumara iki se ariko hari uvuga yenda ko ari nk'ubutegetsi buba bwamanipiye abantu ntabwo wenda samugodewe kugitya nko kugitekerezo cyawe ushobora kuba wenda ubyibeshya ugasanga wenda umuntu baramutwaye bamuhaye akazi yari umusore yenda wibereye aho ariko afite n'ikindi gitekerezo inyuma akavuga ati umunsi umwe hazaba ikintu kiniki kandi tuza yenda barateguraga nka genocide bati nange nzabijyamo ntabwo umunyamakuru bari wese nk'ubwira se nkabo bamwanga bamwanga yari mu kintu yiyumvamo anashaka nubwo bugoma bwibitsemo ariko arimo nabajyamo baba manipiye ariko akagenda umutima utahari ariko agakora amahano angana na yawo ufite mu mutima n'umutima uhari uwo rero niwe kibazo kuko wa wundi we niyahanwe aba yumva nibura hani ukuri ari ibintu yemeraga naho uvuga ngo barantwaye bagize gute wowe ahora afite romoro ku mutima hari ikintu wavuze ngo igihe kikagera umuntu akaba yakwanga akavuga toya ibyo bintu munjyanamo ntabwo mbyemera tuvuge nk'ubu niba leta ifite gahunda yuko ibintu runaka byandikwa bikumvishwa abaturage bakavuga bati samugodi ibintu ni mukuru ashobora kuba bisobanukiwe wumva waba ufite umutekano uvuze ngo ya ngo ntabwo nza si ukuvuga ufite ubundi buryo wabivugamo ushobora kuva kutabibashije ushobora kuva ko utakibona wahumye ushobora kuvuga yuko buryo mumbona nibyo simbizi ndi numuswa ntabwo nta muntu kuko byose babirimo n'amafaranga n'akazi nta kandi babazi ko batari mu Burundi wowe rero ukubihakana ntabwo ngo ni mugende ndanze ntabwo uvuga ndanze ari kushakisha uburyo bwose bwatuma icyo kizere banda kaguka gakora nabi bakakwirukana urumva ntabwo wabura none se muri genocide aravuga ngo urugumesera dushore ngo konsera tugwe ngo tujye kugira ngo turice abasigaye mu rugo se hari cyo babaye hari umuhutu wigeze azira yuko atagiye kwica hari nk'abazize ko wenda bahisha abantu rorera kubahisha ariko wigenda niba uri umunyabwoba kubahisha ni ubutware ariko noneho kuvuga ngo noneho ngo jyewe ngo batubwiye ngo tugende ntunarwara ndetse n'abari barwaye baragiye kutagenda rwose byarashobokaga ni kimwe no kwanga kwandika ndetse abanyamakuru bose babaye bangeze abandi ntibari barise aha dusubiremo rero gatoya hariya hari abanyamakuru wenda bo mu bwoko bw'abahutu mbere muri genocide na mbere yaho uko nibwo za RTL muzavukaga haba harabashije kubaho opposition abanyamakuru bakavuga bati ibi bintu mwandika ntabwo ari byo ibi ni ugukangurira abantu urwango wenda abandi bo bakaba bavuga bati oke natwe ntabwo tubirimo ariko ni ko leta ibitegeka hakaba habaho icyo kintu byabayeho ni naho havuza association ebyiri iyi ayirije ntabwo ivutse ubu arimo abakeka yuko ivutse ubu ngubu habayeho association rwandaise de journaliste abandi batwitwa association de journaliste rwandi bakunda gukunda kujua ku ijambo rimwe nkuko bavuga kangura na noneho bamwe nabiyopozaga ku ibyo bitekerezo barimo ba padri Andreas Oman wari ukuriye icyo gikundi natwe twarimo na ba 6B musanga mfura aba barimo ravi yari umuhutu wakanguka bari benshi batagiye muri icyo gikundi banakirwanyana cyane none akaba abandi rero nabo ahubwo abo bandi bari babaye radikale yo hiryo guhiza amaguni niwe wasanga ko afite n'ikimwaro mu muhanda abandi basigaye babonaga bagenda bemye ariko abandi hajyaga ntihashobora kujya nko mu kabari
karimo abantu yagoma gucunga nk'akabari ka sedera akabari kanyweramwo mu gihundi we azunguruka hose n'izo bundi sedera akajya bati ibintu mukora ntabwo ari byo byo bwandike wagicucura andika ibiki byo ni biki kuki dusebya ntabwo abo twese turi ibigoryi utwiyitirira kuki twite hauraga bene izo ntambara zidashira mu banyamakuru bakirimo bene cyo bayobora icapiro y'igihugu ari twese ari uducapishiriza ariko ugasanga aho gatiti kubwo uje ngo aba utugongo ngo turi bitangazwe uwo niwe muto kurenza abandi bariho bariho rwose cyo gikunde cyari kiriho muri noneho byaragezaho biba no muri radio y'igihugu radio y'igihugu niho Yohani Batista mwanga yakoraga nyirango hari nabandi banyamakuru twajyaga tubyumva ngo inyenzi zisi nkotanye amagambo nkaye warugiye kubidusubiriramo gato y'igihe directeur general y'imfizi Christophe hari ukuntu yasaga nkaho akebura abanyamakuru weho wakoraga muri ministeri y'umuco ariko nkatwe twabaririmbye umunyamakuru ntangane no myaka ariko natwe kubera ko radio Rwanda niyo yari ahantu hacu niho narangiye kuvuga ko nahahoragamo kubera no gucuranga kubera niki nibiganiro bya buri munsi nabijyagamo bakora kuntumira turagira ngo tugaruke kuri ya opposition yabagamo munyamakuru ati inyanga Rwanda zateye igihugu mbese yamvuga itemewe undi yaza akavuga uko bikwiriye ndagura urugero rworoshye umugabo witwaga Nubahumatse Nubahumatse yari umuntu w'ibyumba akaba muri secondaire yariganye na Patrick Mazimpaka batarahunga nyina yumva ari mukuru none hari igihe mu gihe cy'amashyaka menshi hari igihe bajyaga batumira hari igihe batumiye n'abantu bagiye politiki bo muri FPR yote mu kiganiro cyitwa kubaza bitera kumenya haraza asotse aza aganira na Patrick banaseka aho baba mwanga ngo uraseka n'ingenzi ngo ibiki byose baba bararwanye urumva bombe bari abahutu barwanye gukubera iki uriya avugishije kanaka ibyo byahoragaho rwose zo conference zahoraga muri bo no muri hagati ba Thomas Kamirindi ntabwo ari kumuzanaho kuva ibintu by'amafuti ngo akwemerere urumva OSMM iyo radio ubwabo ntabwo yego babaga ari minorite ariko babaga bahari hanyuma byagendaga bite ubuyobozi tubwiye Mfizi Christophe n'ubu ngubu aramwirukanye bamuvanye babazana na Imana Feridin kugira ngo bikunde bishyuye cyane uje none no kubyotsa na Imana Feridin amaze kosa cyane igihe cy'amashyaka batugabana imyanya nibwo bavuga bati ntabwo dushaka kwemera yuko Renfort ikomeza kuyoborwa nibwo bamushingiye riteremo ajya kuno ajya hakunda urumva ariko no kuvuga ngo niba RTM wenda iyo yari yarashingiye gahunda nk'iyo yo kuba nta nubwo ari wenda niko byari bimeze gahunda ya diskuru y'urwango radio Rwanda yo byaturukaga kukikubera ko byageza wa mugani uti naye imana ajyanwa muri RTM bati yari niho wifixa neza byaturukaga kuki kugira ngo ese ni umunyamakuru we ku giti cy'akavuga ati kuri radio y'igihugu ndavugiraho ibintu nk'ibyo byo kwangisha abantu abandi cyangwa wenda hari ukuntu mu buyobozi naho habagamo abantu ubuyobozi butari ubwa radio urumva ubwa radio bwashobora no kubitekereza nk'uko na Imana hageze yabitegetse ariko no muri leta ntago byari byoroshye ko radio igihugu yari imwe hari kuboneka byari byoroshye kurega leta ya na habyarimana ubwe ntabwo yifuzaga niyo mpamva ko zari teremo ntabwo yifuzaga ko radio Rwanda yitirirwa kuba ariyo ibi burwango ni nkuko atifuzaga ko MRND ariyo yirwe kurongaga abatutsi baragashira biki byose ariyo mpamva yashinze CDR kugira ngo bibe ruharwa kuko ya byose ryari ishyaka rya leta rya perezida wa repubulika yaragitinya abazungu nubwo ibyo bintu byamuhaga avantage yuko bamutukiye abo shaka ko batukwa ariko ntabwo byashimisha ni nkuko wabona umwana wawe ari wujya konesha yoneshereza umwanzi wawe ugeza amahirwe wabona abandi bantu bonesha wawe ntavugwemo nuko nguko nyine bagiye
bagenda bagrisa gutyo urenforu bati okay itangiye gusara cyane nk'aba bamwaga gutyo bagira batireka ibyiza reka dushinge riteremo iberuharwa tuvuge ko yigenga ariko tuvuge ko dufite uburenganzira ko ari liberté de presse nkuko nazakangura zavugaga ukavuga ngo se ntimwadusabye uburenganzira bw'itangazamakuru hari uwo twabujije kuvuga nawe ugenda uvuge nuko ariko ntabwo byari byoroshye kugira ngo radio Rwanda nayo igume mu murongo wo gutukana yatukanaga ihuha gusa iyo cyajanuze kigeze bwo byari rikwiye byose bimera nka iteremo ariko mbere gato kuko niyo bajyaga rusha baravuga ati umunya mwirwa muduto turi mu mishyikirano twavanga bagira mu kadutuka byo nibiki ariko ntabwo ututswe na iteremo nta hantu waregaga ni ikihebe kitafite amategeko kigenderaho emwe nta nditeko ry'itangazamakuru ryabagaho emwe no gushinga igitangazamakuru ntawe nta wasabaga uburenganzira wafataga ibinyamakuru bibiri ukabigegana kuri pariki bya nabwo ari kumva byabaga byasohotse tayari urumva rero aho ngaho nyine leta yari ikifatamwo gake ariko nyine abyare imana hapfire nyine noneho babandi bashaka ko byose bibere iteremo byose bakangura bagosora bahita byose nyine babigira ikintu kimwe ariko byari bigoye kugira ngo radio y'igihugu ukomeze kwigiraho ibitutsi cyane kandi uvuga kuri mu mishyikirano nabo n'amahanga araho na minwari hari n'intumwa zarano izo hari bagabanyagaho gakeye